Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe uyu munsi, mbifurije icyumweru cyiza cy'umugisha ku buzima bwanyu, ku bana banyu, mu miryango yanyu, Data wo mu ijuru abahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Dushimiye Imana ko Imana ikomeje kuturinda, Imana ikomeje kurinda imiryango yanyu, ni ibyo gushimirwa, ni ibyo guherwa icyubahiro. Imana yagiye ibana natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi, ni ukuri n'ishimwe rikomeye. Reka tubone dushima Imana muri iki gitondo, aya masaha nk'aya Imana yabanye natwe. Imana mu izina rya Yesu ndagushimiye ko warinze mwene data, ndagushimiye ko warinze ubwoko bwawe, uhabwa icyubahiro. Mana bagirire neza, ukomeze ubambike imbaraga, ukomeze ubashoboze muri byose, ibyo barwana nabyo, ibyo bahura nabyo, ubabere maso, ubarwanire mu izina rya Yesu Kristo. Mpagaritse ibitavuga Imana byose ku buzima bwabo, reka bikurwe n'imbaraga zawe. Nkweretse Uwiteka, ukomeze uturwanirire, udutsindishirize. Mana nkweretse umuntu wese ufite ikibazo, umuntu wese urwaye, umukize. Ikiganza cyawe kibabeho, ikiganza cyawe gikize uburwayi. Uyu muntu umaraze igihe kinini arwaye, uyu mupapa umaze igihe kinini afite ibibazo, uyu mumama umaze igihe kinini arwaye, umukize mu izina rya Yesu. Ubarengere, bakubone nk'igisubizo, bakubone nk'umutabazi, bakubone nk'umurengezi ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hari ijambo dusanga mu Itangiriro ibice ni 28, turaza gusoma n'umurongo wa 18. Haravuga ngo Yakobo azinduka kare kare, yenda ibuye araryisegura, arashinga ngo ribe inkingi, arisukaho amavuta ya elayo. 19, aho hantu ahita i Beteli. Ariko mbere uwo mudugudu witwaga Iruzi. Yakobo ahiga umuhigo ati, Imana nibana nanjye, ikandindira muri uru rugendo, Imana ishimwe, ngenda, ikajya impa ibyo kurya n'ibyo kwambara, nkazagaruka kwa data amahoro. Uwiteka azaba Imana yanjye, n'iribuye nshinze nk'inkingi izaba inzu y'Imana, kandi ku byo uzajya umpa byose sinzabura kuguha kimwe mu 10. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana. Yakobo ngo azinduka kare kare mu gitondo, nk'uko umuntu azinduka, nk'uko nawe uzinduka, ngo azinduka kare kare mu gitondo, ngo yenda ibuye, ngo araryisegura, Imana ishimwe, ngo arishinga ngo ribe ngo inkingi, ngo arisukaho amavuta yerayo. Cyari ikimenyetso. Yari amaze gushingira ahantu, yari amaze gushinga ibuye, avuga ngo iri buye ndarimenaho amavuta ngo ribe inkingi, Imana ishimwe, ngo aho hantu ngo ahita i Beteli. Ngo ariko mbere na mbere uwo mudugudu witwaga Iruzi. Ngo Yakobo ngo ahiga umuhigo ati, Imana ishimwe, ngo Imana ngo nibana nanjye, ngo Imana ngo nibana nanjye, ngo ikandindira muri uru rugendo ngo ngenda, ngo Imana ishimwe. Reka nkubwire, Imana yagiye ibana nawe, Imana yagiye igendana nawe mu buzima bwawe bwose, mu bucuruzi Imana yagendanye nawe, mu bana bawe Imana yagendanye nawe, mu byo ukora Imana igendana nawe. Ngo Yakobo aravuga ngo Imana ya Isiraheli ngo nibana nanjye, ngo ikagendana nanjye muri uru rugendo, haleluya, ngo ngenda, ikajya impa ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo kwambara. Umva ikindi yongeye, Imana nigendana nanjye, ikabana nanjye muri uru rugendo, ikajya impa ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo kwambara, ngo nzashima Imana. Imana ishimwe. Umva ikintu Yakobo yari ariho avuga, yari ariho abwira Imana, yavuga ngo mu rugendo rwanjye ngenda, birashoboka ko nshobora kubura ibyo kwambara, birashoboka ko nzabura ibyo kurya, ariko aravuga ngo Imana nimpa
muri uru rugendo rwanjye, nimba ibyo kurya, nimba ibyo kwambara, haleluya, ngo nzashima Imana, ngo nzavuga kugira neza kwayo. Imana reka nkubwire, yagiye ibana nawe mu rugendo rwawe wagiye ugenda rwose mu buzima bwawe, irakwigaragariza, haleluya. Ariko ntabwo wigeze wibuka gushima Imana, ntabwo wigeze hari n'igihe wavuze ngo nibana nanjye ikandinda ibi byose, ikandinda ibyago, ikandinda amakuba, ngo nzashima Imana, nzatanga ituro ry'ishimwe, nzatanga icyacumi. Ariko ntabwo wigeze ubikora. Uwo muhigo wahize ntabwo wigeze ubikora mama, uwo muhigo wahize papa ntabwo wigeze ubikora. Wa musore wa mukobwa, ibyo wahize mu buzima bwawe ntabwo wigeze ubikora. Ariko Imana ikubwira ngo higura umuhigo, ibyo wahize bikore. Yakobo aravuga ngo Imana nigera nanjye mu rugendo ikampa ibyo kwambara n'ibyo kurya n'ibyo kunywa, ngo nzashima Imana, ngo muri ibyo ngo yampaye, ngo nzatangamo 1/10. Imana ishimwe. Imana nta kidagukorera ku buzima bwawe, nta kitagukoreye. Imana yagiye ibana nawe, hari ibyo yakoze uravuga ngo uzashima, ntabwo wigeze ushima. Hari ibyo yakoze mu bana bawe, uravuga ngo nzatanga ituro ry'ishimwe, ntabwo wigeze uritanga. Ariko Imana, haleluya, igira neza Yakobo, imurindira mu rugendo, ibana nawe. Aravuga ngo Imana yanjye, haleluya, ngo iri buye ngo nshinze ngo nk'inkingi, ngo izaba inzu y'Imana. Umva noneho atangira kumva hari ibyo akwiriye gukora, hari ibyo akwiriye gukora, kuko Imana yari imugiriye neza, Imana yari imushimishije. Aravuga ngo rya buye nigeze gusukaho amavuta, ngo nashinze, ngo rizaba inkingi, ngo rizaba inzu y'Imana. Atangira guhiga umuhigo, atangira kuvuga ineza y'Imana, atangira kuvuga iby'Imana yari imukoreye. Aravuga ngo nkazagaruka kwa data amahoro. Umva, muri rwa rugendo Imana yamurindiyemo, muri bya bibazo, muri za ntambara, muri kwa gucuruza, muri za bizinesi, muri kwa kugenda, aravuga ngo Imana ningarura amahoro, ngo nzashima Imana. Reka nkubwire, waravuze ngo Imana nikugarura amahoro, waravuze ngo Imana nibana nawe mbese ukagaruka amahoro mu rugendo rwawe wapanze, ukagaruka amahoro, ngo uzashima Imana. Yakobo ngo arangije aravuga ngo Uwiteka izaba Imana yanjye, ngo niribuye ngo nshinze nk'inkingi, ngo izaba inzu y'Imana, ngo kandi ku byo uzajya umpa byose, ngo sinzabura kuguha 1/10. Umva aravuga ngo ku byo uzajya umpa byose, ngo sinzajya mbura kuguha 1/10. Ahiga umuhigo, nawe higa umuhigo, Imana ibane nawe. Higa umuhigo, Imana ikugire neza. Higa umuhigo mu byo Imana iguha, mu byo Imana igukorera. Imana izajya ikora n'ibindi, Imana izajya ibana nawe. Imana ishimwe. Reka dusenga Imana. Mana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye ko uyu mwene data wamurindiye mu rugendo, ndagushimiye ko uyu mwene data wamurinze ibyago n'amakuba, none aracyari muzima, aracyashima Imana. Komeza umugirire neza, komeza ubane nawe. Uyu mumama ubane nawe wamurindiye mu rugendo, n'uyu mupapa komeza ubane nawe wamurindiye mu rugendo. Haleluya, urakoze kugiye gukomeza kubana nawe mu izina rya Yesu, amen.